Liliane yari amaze ibyumweru bibiri atabasha kugira amahoro yo mu mutima. Murumuna we muto witwa Gatani yararwaye cyane ku buryo abaganga ubwabo batari bagifite icyizere gihagije cyo kumusezeranya gukira vuba. Mu rugo rwabo abantu bose bari barahindutse. Mama we yahoraga afite amarira mu maso. Se nawe yageragezaga kwihangana ariko byari biri kugaragara ko aremerewe. Tani yari yarabaye umwana ugira intege nke, agahora aryamye, rimwe na rimwe akabura imbaraga zo kuvuga. Liliane yajyaga kwa muganga buri munsi. Iyo atabaga ari kwa muganga arwaje murumuna we, yabaga ari mu rugo yicaye iruhande rw'igitanda cya murumuna we mu gihe byabaga byabaye ngombwa ko asezererwa n'ibitaro. Mu minsi ya mbere yari yaragerageje gukomera, ariko uko iminsi yagendaga ishira niko umutwe warushagaho kuremererwa. Ijoro rimwe nyuma yo gutaha avuye kwa muganga yaryamye ku buriri bwe, ariko asanga kubona ibitotsi bidashoboka. Yafunguye telefoni ye, yarebye ku masaha abona ari 3:05 z'ijoro. Yahise atekereza ikintu yari amaze iminsi adakora. Mu myaka yari ishize yari yarahuye n'abakobwa benshi. Bamwe barawubiganye, abandi barahuriye mu birori, ku nsengero no ku mbuga nkoranyambaga. Benshi bari barahanye nimero ariko ubuzima burakomeza, imyaka ishira batakivugana. Liliane yicaye ku buriri maze aribwira ati reka ndebe abantu nyiri mu mutwe wabo, ndebe nabo nagifitiye akamaro kandi batunze nimero yanjye, mbese ndebe niba hari bamwe banyibagiwe. Ntiyaragamije gushaka umukunzi, ntiyarari no gushaka kuvugana nabo cyane. We yashakaga ikintu kimurangaza gato gusa, akaba aretse gutekereza kuri bwa burwayi bwa murumuna we bwari bumaze iminsi bumurya umutima. Yafashe icyemezo kidasanzwe cyo guhamagara buri mukobwa yari afitiye nimero muri telefone. Yari yanishyiriyeho amategeko. We yari guhamagara agasanga ariko bigera kuri telefone muri ayo masaha y'ijoro, nyuma y'iminota 45 ntamuhamagare, yari guhita asiba nimero ye. We yari guhamagara agasanga atamwibuka cyangwa atamwitayeho, we yari guhita amusiba ako kanya. Yashakaga gusigarana abantu bake yumvaga bakimufata nk'umuntu bafite icyo bavugana. Nta kindi yakoze. Yafunga urutonde rwa nimero. Uwa mbere yitwaga Sofia. Yaramuhamagaye, telefone yerekana ko ahuze. Liliane yarabirebye araseka arivugisha ati nibyo rwose, ntabwo muri aya masaha wahamagara umukobwa ngo usanga adahuze. We ntiyanategereje ko aza kumuhamagara, yahise asiba nimero. Yaravuze ati nahamagara ndibuze kumuganiriza, hanyuma nongere nemeze nimero ye. Yahise ayisiba. Yahamagaye wa kabiri witwaga Bianca. Nawe we yarahuze. Yategereje iminota mike yongera guhamagara, ariko nabwo yaragihuze. Yahise asiba nimero ye, ahamagara uwa gatatu witwaga Elena. Telefoni yaciyemo irirangiza, nta muntu yifashe. Nimero yarayiretse ntiyayisiba. Yahamagaye uwa kane witwaga Olivia, ariko nawe ntiyayifashe. Liliane yatangiye kubona ko ibyo ari gukora bishobora kurangira nta mukobwa n'umwe asigaraniye nimero. Yakomereje ku wa gatanu. Uwo yitwaga Clara. Akimuhamagara ntiyatinze gufata telefoni. Yaramusuje ati hello Clara, umeze ute? Clara ati mbabarira ntunyumve nabi, ariko iyi nimero yawe ndabona ari nshya, ndumva ijwi ryawe ari ubwa mbere, ndi kuvugana nande, byaba byiza unyibwiye. Liliane yaramwibwiye. Umukobwa ati mbabarire rwose, ndi kukwibuka gake cyane, twigeze guhurira he? Liliane yumvise arakaye, asebye, mbese ari kwihoma. Batangiye kubikiranya aho baba barahuriye, hashira iminota 5 akimusobanurira. Clara yarasetse arivugisha ati none se koko twari tumaze imyaka ingahe tutavugana, ndumva haciye igihe kinini cyane pe, narakwibagiwe burundu. Liliane yaramusubije. Clara ati okay, reka mbike nimero yawe noneho. Liliane yaramushimiye, bahita basezeranaho. Arangiye gushyira telefone hasi, yahise amusiba. Niba arageze aho umukobwa agomba kongera kubika nimero ye, yumvaga nta mpamvu yo kugumana iyi. Bose bari barahanye nimero, rero kumubwira ko atakimwibuka byaramuriye. Yakomeje guhamagara abandi. Mu gihe arakibikora, umwe mu bakobwa batari bafashe telefone witwa Elena yaramuhamagaye. Liliane ahita amufata. Elena aramubwira ati mbabarira Liliane, telefone yari iri mu kindi cyumba, sinari nyiri hafi. Baganiriyeho gato, amubaza uko ameze, amubaza ku by'akazi no kubagize umuryango. Liliane yishimiye ko nibura bakimwibuka. Ntiyasibye nimero ye. Hashize nk'iminota 20 bamaze kuvugana, Olivia nawe utari witabye mbere yaramuhamagaye, nawe amusobanurira ko yari ari hanze. Baganiraho gato, bibukiranye ibihe bari barahuriye ku ishuri. Liliane yumvise ko nawe akimwibuka. Ubwo iyo nimero yari irokotse. Ijoro ryarakomeje, Liliane akomeza guhamagara. Hari abo yasibaga nimero zabo, hari n'abo yasigaranaga. Ariko nyuma y'igihe gito yageze kuri nimero yari yanditseho izina Nika. Yarebye izina rye gato, yibuka ko bari bamaze igihe kinini batavugana. Yahise akanda buto yo guhamagara. Telefone ntiyatinze kuyifata. Akimwitaba yahise avuga ati Liliane. Liliane yatunguwe no kuba amumenya ako kanya, nawe ati yego ninjye. Ijwi ry'umukobwa ryari rituje, maze aramubaza ati umeze ute? Umusore ati meze neza, ahubwo wowe? Umukobwa ati sha nari ngukumbuye, nguheruka kera, haciye utunze tutavugana.
Liliane ati nibyo pe, haciye igihe. Umukobwa ati nta mahoro se? Liliane ntiyazi impamvu ayo magambo amukoze ku mutima kurusha abandi bose bari bamaze kuvugana nawe. Hari ukuntu yayavugaga nk'umuntu ushishikajwe no kumenya igisubizo cy'ibibazo yamubazaga. Batangiye kuganira, Nika amubaza amakuru ye, amubaza ku by'akazi n'aho ageze mu buzima, hanyuma aramubaza ati no mu rugo iwanyu se bameze neza? Liliane yamaze akanya acecetse, Nika abyumvamo ikibazo ati habaye iki? Nabwo bameze neza, mbajije ikibazo kibi. Liliane yanze kubihisha, amubwira ibya Tani, amubwira ko amaze amezi menshi arwaye, uko abaganga bakomeje kugerageza uburyo butandukanye bwo kumuvura ariko bakabura indwara, n'ukuntu umuryango wose wari umaze igihe uhangayitse ku buryo atari kumubwira ko bameze neza, bimwe byo kwikiriza yego kandi bitari yego mu buryo busobanutse. Nika yarabyumvise araceceka. Liliane yumvaga ko Nika ari gutekereza cyane. Nyuma y'iminota mike Nika aramubwira ati Liliane, ibyo umbwiye biratangaje kandi birababaje. Nawe ati kubera iki? Umukobwa ati papa yarwaye ibintu bisa nk'ibyo cyane kandi ndumva indwara ari zimwe, uko ubinsobanuriye niko nayo byagenze. Liliane yahise yicara neza amutega amatwi neza, Nika akomeza kuvuga amusobanurira uko byatangiye kuri se, uko byari byarakomeye n'uko amaherezo yabonye ubufasha. Liliane yatangiye kumva agize icyizere yari amaze igihe yaratakaje. Nika yaramubwiye ati reka nguhe nimero ya papa umuhamagare umubwire ko ari njye uguhaye nimero ye. Liliane yanze no kubitinda arayandika, ariko mbere yuko ahamagara Nika yaravuze ati oya nako reka mbahuze ubwanjye. Yaramusetse ati nawe rero wari ubyemeye, none se papa ari kumuhamagara ukamubwira ngo iki? Nubwo papa ari umwana mwiza ariko byari kukugora ukabura aho uhera umubwira ikibazo cyawe. Yamusetse cyane kurusha, aramubwira ati umeze nk'akakana batuma umugati kagahita kiruka kadasabye amafaranga katazi n'ubwoko bw'umugati kari buzane. Liliane nawe yarasetse ariko atangazwa na Nika ntiyarabyiteze. Mu kanya gato Nika yaramaze guhuza telefone 3. Liliane, Nika na papa we bari kuganirira icyarimwe. Liliane yumvise bwa mbere muri iyo minsi hari umuntu usobanukiwe neza ikibazo cyari kiri iwabo. Se wa Nika yamaze igihe kinini amubwira ibyo yanyuzemo, amusobanurira imiti yakoresheje, abaganga yabonanye nabo n'amakosa yakoze mbere yo gukira. Yaramubwiye ati ayo makosa uzayirinde kandi bazasuzuma igifu barebe no mu mara, wasanga wenda ari ikibazo kiri. Ikiganiro cyase urebye cyari kigamije gutuma Liliane amenya uko yavuza murumuna we, kuko abantu benshi bahura n'ikibazo cyo kutamenya nuko basobanura indwara zabo ngo babone uko bisuzumisha mu buryo bukwiriye. Igihe ikiganiro cyarangiraga, Liliane yumvaga umutima worohewe kurusha uko wari umeze mu byumweru byinshi byari bishize. Nika na se bari banamusezeranyije ko bazamwohereza andi makuru yose yashoboraga gufasha Tani. Liliane amaze kubavugisha bombi, Nika nawe wari ugiye kuryama yamusezeye amubwira ko barasubira mu gitondo. Muri ako kanya Liliane ntiyigeze yongera kureba urutonde rw'abakobwa yari yateganyije guhamagara. Yashyize telefone ku meza yicara ari gutekereza. Mu bantu bose yari amaze kuvugisha iryo joro, hari umuntu umwe gusa wari uhise wumva ikibazo cye nk'iki. Yarahangikishijwe na murumuna we ariko iryo joro noneho yarasinziriye. Yaraye arota Nika, isura ye yongera kumugaruka mu bwonko. Mu rukerera yarakangutse areba amafoto yo ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo abashe kubika isura yo mu mutwe kurushaho. Niyumvaga ukuntu umukobwa yamuhuza na se batanaziranye, maze na se akamubera umwana mwiza bene ako kageni. Mu gitondo cyakurikiyeho Liliane yakangutse yumva hari ikintu cyahindutse mu mutima we, cyane ko bari bamubwiye ko bari bumushyire mu masengesho yabo. Yarabyizeye, yumvaga bagiye kumusengera umwana agakira. Ntabwo ibibazo byari byarangiye. Tani yari agikomeje kuryama mu bitaro pe, abaganga bari bagikomeje gukora ibishoboka byose kandi ababyeyi bari bagifite impungenge nyinshi, ariko hari icyizere cyari cyagarutse muri we. Mu gihe yari ari kwa muganga yicaye iruhande rwa murumuna we, telefone irasona. Yararebye asanga ari Nika. Yahise ayifata. Nika ati Liliane mwaramutse? Nawe ati mwaramutse Nika. Nika ati Tani ameze ati uyu munsi? Liliane yaratunguwe. Kubera ko aramubajije amakuru murumuna we, wenda kuko ari kuyamubaza, ariko ukuntu aricyo kintu cya mbere yaramubajije nibyo byamutangaje. Ntabwo yabanje kumubaza uko ameze we cyangwa se ngo amubaze ibindi. Ntiyabanje kumubaza ibyo ari gukora cyangwa se ikindi icyo ari cyo cyose. We yabanje kubaza Tani. Liliane yagiye aramusobanurira amubwira uko ijoro ryagenze, imiti yahawe n'ibyo abaganga bavuze. Nika yamuteze amatwi kugeza arangije, aramubwira ati ni byiza mukomeze mukurikiza inama z'abaganga nabyo birafasha. Bamaze iminota mike bavuga, hanyuma bahagarika telefone barakupa. Liliane ntiyabyitayeho cyane, yatekereje ko ari ikiganiro gisanzwe, ariko ku mugoroba Nika yongera guhamagara. Bukeye yongeye guhamagara, nyuma y'iminsi mike ntiyabihagarika. Liliane atangira kubona ko Nika atari umuntu uvuga ibintu ngo abivuge gusa. Yari umuntu ukurikirana ibyo yavuze kandi wibuka ibintu byose wamubwiye. Yabazaga amakuru y'ibintu bito Liliane ubwo yabaga yibagiwe. Muri iyo minsi Tani babaye bamusezerera ajya mu rugo.
Liliane ari mu rugo Nika aramuhamagaye ati Liliane, nawe ati yego. Umukobwa ati wa muganga mwambwiye ejo mwagiye kumureba? Liliane yabanje kwibaza uwo ari we, Nika aramwibutsa nawe kuko yarabyibutse aratangara. Uwo muganga yari yamuvuzeho rimwe mu gihe baganiraga, ariko Nika we yari yabigumanye mu mutwe. Ni umuganga wari wabemereye ko mu gihe baba babishaka bamuvugisha ku ruhande bakazabafasha kwisuzumisha neza, ariko nanone Liliane yabonaga ntacyo byatanga, abibwira Nika nk'ikintu cyabaye ariko kidakwiriye gutindwaho. Nyamara Nika we yarabibitse ku mutima. Buhoro buhoro ibiganiro byabo byatangiye kwaguka, ntibakomeje kuvuga kuri Tani gusa, batangiye kuganira ku buzima bwabo bwite. Liliane amubwira uko yakuze, Nika nawe uko, baganira ku by'amashuri bize, ibintu bakundaga gukora bakiri bato n'ibindi byinshi. Nika yari yisanzuye amubwira ubuzima bwe, iby'umuryango we, akazi ke, ibintu byamushimishije n'ibyigeze kumubabaza, anamubwira ibyo yatinyaga mu buzima. Icyabatangazaga bombi ni uko mu gihe cyose babaga baganira bataburaga ibyo baganiraho. Iyo umwe yavugaga igitekerezo cye undi yabonaga icyongeraho, iyo umwe yagiraga ikibazo undi yagiraga icyo amugiraho inama. Ibyumweru byahindutse ukwezi guhinduka amezi 2 bavugana buri munsi. Mu rugo kwa Liliane abantu bose bari batangiye kumenya Nika. Tani we yaramaze kuba inshuti ye kuko Nika yabaga ashaka kumenya amakuru ye buri munsi, buri uko yabaga avuganye na Liliane. Rero kugira ngo byorohe, Liliane yafataga telefoni akayimuha bakaganira. Mama wa Liliane yaramaze kumva izina rye kenshi. Umunsi umwe yumvise Liliane ari kuvugana nawe kuri telefoni, bamaze kuvugana nyina nawe ati ariko uwo mukobwa muvugana buri munsi ni gatikira. Liliane aseka ati ni inshuti yanjye. Nyina ati wimbeshya, inshuti isanzwe se muvugana buri munsi mukavugana amasaha yose? Liliane ati nanjye simfite igisubizo, ariko mama icyo yarazi gusa nuko iyo Nika yabaga atamuhamagaye yumvaga ari ikintu kiri kubura muri we, akarara yumva ko hari icyabuze muri uwo munsi. Nika nawe rero yatangiye kugira iyo myumvire. Hari igihe Liliane yabaga ahuze telefoni ye igasona ntiyitabe, gusa iyo yabaga ari Nika wamubuze, aho yayifatiraga nka nyuma y'amasaha make yasangaga ubutumwa bugufi bumubaza niba ameze neza. Ntabwo yabaga ari kumugenzura, ahubwo nuko yamwitagaho. Ibyo byatangiye kugira icyo bihindura kuri Liliane. Buri kanya yabaga arimo gutekereza, yibukaga rya joro yahamagaye abakobwa batandukanye, uko yashakaga gusiba nimero zabo zose, nuko yashakaga kuyobya ibitekerezo bye gusa. Ariko byari byarahindutse, nimero imwe yari isigaye ifite agaciro karenze izindi zose. Iyo nimero yari iya Nika. Mu kwezi kwa gatatu Tani yatangiye kugira impinduka nziza. Abaganga batangiye kubona ko ubuzima bwe buri gusubira ku murongo. Muri iyo minsi yivuzaga ataha ntiyarakiryama mu bitaro. Kubona indwara bagatangira kuyivura byashimishije umuryango wose. Liliane yahise yihamagarira Nika mugezaho amakuru ko murumuna we yatangiye koroherwa cyane kuko bari bahonye indwara. Nika yishimye nk'ari murumuna we bwite, yishima cyane kurusha n'uko abo Liliane bari bishimye. Ndetse uwo mugoroba Nika yahamagaye se kugira ngo amubwire ayo makuru. Liliane yatangiye kubona ko abantu babiri bari bamaze kumva ikibazo cye bakakigira nk'icyabo. Muri iyo minsi uwo mukobwa ntiyabaga mu rugo, ariko yahise ahamagara se. Ibyo ntibyapfaga kuboneka kuri buri wese. Mu mezi yakurikiyeho Tani yarushijeho gukira, ubuzima bwo mu rugo bwatangiye gusubira ku murongo. Ariko nubwo ikibazo cyari cyaratumye Liliane atindana na Nika cyari kiri kugenda gikemuka, ubucuti bwabo bwo ntibwigeze bugabanuka, ahubwo bwarushagaho gukomera. Bageze aho batangira kujya bavugana ibintu byose. Bavugaga ibyiza byababayeho, ibibi bahuye nabyo, inzozi zabo n'ibyo batinya. Hari n'igihe baganiraga kugeza mu gicuku bakisanga saa 7 zibagereyeho. Liliane yatangiye kubona ko Nika ari umuntu udasanzwe kuri we. Yari yarahuye n'abakobwa benshi mbere, ariko nta n'umwe bari barigeze bisanzuranaho nk'uko yisanzuraga kuri Nika nawe akamwisanzuraho. Nta mukobwa n'umwe yari yarigeze yumva akamwumva nk'uko Nika yamwumvaga, cyangwa ngo amwiteho nk'uko Nika yabigenzaga. Icyo atarazi ni uko buhoro buhoro umutima wari uri guhinduka. Ibyari byaratangiye nk'ubucuti busanzwe byari biri kugenda bifata indi ntera. Yageragezaga kubyitaho akabyirengagiza, akibwira ko ari ugushima umuntu ufite umutima mwiza, ariko uko iminsi yagendaga ishira niko byarushagaho kuba bigoye kubihakana. Mu kwezi kwa gatandatu kuva bongeye kuganira kuri telefoni, Liliane yaramaze kumenya ikintu kimwe. Iyo umunsi washiraga atavuganye na Nika, yumvaga hari ikintu kibuze. Iyo yagiraga inkuru nziza, Nika niwe muntu wa mbere yashakaga kuyibwira. Iyo yagiraga ikibazo, Nika niwe muntu wa mbere yashakaga kugisha inama. Yaramaze kuba umuntu wa mbere mu buzima bwe, atibuka neza igihe byatangiriye. Nyuma y'ayo mezi 6 yose Liliane na Nika bavugana buri munsi, rero hari ikintu cyari cyarahindutse hagati yabo, nubwo nta n'umwe wakagishyize mu magambo. Bari bazi amasaha buri wese akangukiraho, ayaryamiraho, ibyo undi akunda kurya, bazi ibintu bishimisha umwe n'ibimubabaza. Igitangaje, bari bazi abantu b'ingenzi mu buzima bwa buri wese. Hari n'igihe Liliane yasekaga iyo yabaga yibutse akazi byinshi kuri Nika kurusha ibyo yarazi ku bantu b'inshuti ze bari bamaranye iminsi myinshi.
ariko ikibazo cyari kimwe, ntibari bakongeye guhura. Bari barahuriye ku rusengero. Liliane yabaga mu gace ko kwanika. Yari yarahagiye ikigo cyabo kijya kuhatangiza ishami. Icyo gihe yahamaze amezi make. Muri ayo mezi make yajyaga gusengera ku rusengero rwaho. Rimwe umuntu wo ku rusengero atumiye abasore n'inkumi bagera nko mu 8 ngo bazamusure bakora ibirori banamenyane kurushaho. Aho rero bavuye bose bahanye nimero, ariko byari byo kuzihana gusa ngo bazagenda bamenyana gake gake, bitavuze ko bari bafitanye ubucuti busanzwe. Nuko bari barahanye amanimero acyora muri uwo mukobwa. Aho Liliane ashakiye gusukura telefone y'agasubiza ibinimero bitamufitiye umumaro, bitamuhamagara, yaguye kuyandika barahuza, bamara amezi 6 bavugana. Rero bumva ndakumajwe gusa. Bohererezanyaga amafoto rimwe na rimwe nikaka mu video dutandukanye, ariko ntibari barigeze bicarana ahantu hamwe ngo baganire barebana nyine babyitayeho. Umunsi umwe ari nimugoroba, Liliane yari yicaye mu cyumba cye. Yafashe telefone maze yandika ubutumwa ati, Nika, hari ikintu nshaka kugusaba. Hashize akanya gato Nika yaramusubije ati, kimbwire. Liliane yabanje gutekereza, hanyuma arandika ati, ndumva igihe kigeze ngo duhure. Hashize amasegonda make Nika yarasubije ati, nanjye mbaze iminsi mbitekerezaho. Bamaze iminota myinshi baganira kuri icyo gitekerezo, bumvikana ko bazahurira mu mujyi wari hagati y'aho buri wese yabaga. Uwo munsi bari guhura, Nika ariko bagiye mu rugo, noneho Liliane akava mu rugo akajya kumureba bagahurira aho hagati na hagati. Kuri uwo munsi bari guhura, umukobwa ariko batashye iwabo akanyura muri uwo mujyi, akaba ariho bari guhurira. Bari guhura nyuma y'ibyumweru 2. Liliane amaze gushyira telefone hasi yatangiye kubara iminsi. Buri munsi wagenda gusa n'uwabaye muremure kurusha uwawubanjirije. Yumvaga afite urukumbuzi rwinshi cyane. Mu mutima we yari yishimye, ariko kandi yari afite ubwoba. Ntiyarazi impamvu, kuko yarazi Nika bavugana buri munsi. Ariko guhura n'umuntu imbona nkubone byari ikindi kintu. Yatangiye gutegura uwo munsi kuko yashakaga ko azagenda neza. Ntabwo yashakaga kujya nk'umuntu usanzwe. Yaguze impano yoroheje. Ntabwo yari ikintu giheze cyane. Yashakaga gusa kumuha ikintu kizajya kimwibutsa uwo munsi. Yongeyeho agatabo yari yarigeze kumwumva avuga ko yakundaga kera akaba yarakabuze. Mu minsi yakurikiyeho, inshuti ze zatangiye kubona ko hari ikintu kimuhugije. Umwe muri bo aramubajije ati, ese Liliane, urimo gutekereza iki muri iyi minsi? Liliane aseka ati, hari ikintu kirenze ndi gutekereza se? Ntacyo pe. Inshuti iti, niba ariko bimeze, kuki umaze icyumweru cyose umeze uri cyaho ufite akanyamuneza kadasanzwe? Hari ahantu wabonye ibifaranga? Liliane yanze kumusubiza, ariko yarazi impamvu. Nyuma na nyuma umunsi wari utegerejwe waje kugera. Liliane yabyutse kare cyane, dore ko atari yasinziriye neza iryo joro kubera kumutekerezaho. Yiteguye neza, yambara imyenda yari yaratoranyije kuva kera, avuga ko ari yazambara niba ajya guhura, afata impano atangira urugendo. Uko yagendaga yegereza aho bari bumvikanye ko ari buhorere, niko umutima wagenda gutera cyane. Yagezeyo mbere gato ya Nika, aba yicaye ahantu bari bumvikanye, atangira kureba abantu bari hafi aho. Buri mukobwa wabagoje, umutima wabanzaga kumubwira ko ari Nika, ariko ntibibe byo. Hashize iminota mike aramubona. Umukobwa yaje agenda gake gake areba hirya no hino mbere yo kumuhamagara. Atarahamagara ngo amubaze aho ari, Liliane yari yamubonye kare aramwiyereka. Nika yahise amubona, bombi baraseka. Mu kanya gato, amezi 6 yose bari bamaze bavugana kuri telefoni yarabaye impamo. Baregeranye barahoberana, hanyuma bajya aho bicara batangira kuganira. Mu minota ya mbere byari bimeze nk'aho bombi bafite isoni, ariko ntibyatinze. Bidatinze basubiye muri bya biganiro byabo byari bisanzwe, bibukiranye ibintu byinshi, baganira amasaha menshi. Liliane yagiye arushaho kwishimira uwo munsi. Buri munota wamwemezaga ko atibeshye kuri Nika. Yari wa muntu nyine rero amenye kuri telefoni kurusha uko ari kumumenyera ahandi. Yari wa muntu wamubaye hafi igihe Tani yari arembye, ari wa muntu wamuhamagaraga nta mpamvu, umuntu wari warabaye igice cy'ubuzima bwe. Amasaha yakomeje gushira, Liliane atangira kubona ko igihe yaramaze ategereje kuva kera cyari kigeze. Yaramaze amezi menshi atekereza kuri icyo kintu, kandi yaramaze ibyumweru byinshi yitegura, amaze iminsi yigisha umutima we uko azabivuga. Yafashe impano yari yazanye yashyikiriza Nika. Nika aramushimira kandi koko biranamushimisha bigaragara. Hanyuma Liliane yikije umutima, Nika abona ko hari ikintu gikomeye agiye kumubwira. Aramubaza ati, Liliane, bimeze bite? Liliane amureba amazi ati, Nika, hari ikintu nshaka kukubwira. Nika yaratuje araceceka. Liliane arakomeza ati, mu mezi yose tumaze tuvugana, wabaye umuntu w'ingenzi cyane kuri njye. Turaziranye, rero ndabizi, urabizi ko ndaca ku ruhande. Rwose ndagukunda. Liliane yumvise umutima uteye cyane, nyuma kumubwira ko amukunda arihangana akomeza kumubwira ati, kandi ndashaka ko twahindura page tukaba abantu bakundana aho kuba inshuti gusa. Nika yarebye hasi yongera kureba Liliane mu maso. Mu maso ye nta burakari bwari burimo,
nta kubyanga kwari kurimo, ariko umukobwa nanone ntiyari yishimye. Liliane yahise atangira kugira ubwoba. Nika yavuze mu ijwi rituje ati Liliane, ndi umuntu ugukunda cyane pe, ndagukunda. Liliane yumvise icyizere kigarutse, ariko Nika ntiyari yakarangije. Yarakomeje ati ariko si muri ubwo buryo. Ayo magambo yakubise ku mutima wa Liliane nk'ikintu kiremereye cyane. Nika arakomeza ati ntabwo nigeze ngutekereza nk'umukunzi. Liliane yabuze icyo avuga, akomeza gutega amatwi. Umukobwa ati nguha agaciro cyane, ngukunda nk'inshuti ikomeye kurusha izindi zose nigeze kugira, ariko urukundo rw'abakundana sinigeze ndutekereza gutya ngo ndutekereze kuri wowe. Liliane yumvaga amagambo ye ariko agasa n'utari kuyumva neza. Nika yakomeje gusobanura. Yamubwiye ko amaze igihe kinini yaranze kongera kujya mu rukundo, ko ari umwanzuro yahaye, ko ari intego yihaye, ariko buri jambo yavugaga Liliane yaryumvaga riri kumubabaza kurushaho. Liliane yamaze umwanya muto nta jambo avuga. Yaramaze amezi 6 yubaka icyizere, yibwira ko ibyo yumvagamo bashobora kuba babisangiye. Muri ako kanya ibintu byose byari bisenyutse. Yari yihanganye, avuga ridasohoka neza ati nari nkwiriye kukubwira ukuri, niko niyumva. Numvaga ntakwiriye gukomeza kubisha, ariko nk'uko nabikubwiye sinkunda guca kure. Ntabwo nshobora gukomeza kuba inshuti yawe nkaho nta kintu cyabaye. Nika yaramurebye. Liliane yitse umutima ati ndatekereza ko ari byiza ko duhagarika kuvugana guhera uyu munsi. Nika yahise atungurwa ati Liliane, uvuze ngo iki? Ariko Liliane yari amaze gufata umwanzuro, aramubwira ati nyine igihe cyo gukira. Nika ntiyarazi icyo yavuga. Yumvaga ababaye, ariko na Liliane yarababaye. Bahagurutse nyuma y'igihe gito basezerana mu mahoro, nta kindi bavuganye. Nta makimbirane yabaye, nta rwango, nta gutongana kwabayeho, ariko buri wese yatashye afite ububabare bwe. Liliane mu nzira asubira iwabo yumvaga umutima waremerewe kurusha igihe cyose, kurusha n'igihe yararwaje tane. Kuri ubwo ntabwo yarahanganye n'indwara, yarahanganye no kwakira ko umuntu yaramaze amezi 6 akunda atamukunda nk'uko yamukundaga. Nyuma yo gutandukana kuri uwo munsi bari bahuriyeho bwa mbere, Liliane yakoze ibyo yari yavuze. Ageze mu rugo yashyize telefone ye ku meza. Yarazi ko nibakomeza kuvugana nk'uko byari bisanzwe atazigera akiri ibikomere. Yarazi ko buri butumwa bwa Nika bwari gukomeza kumwibutsa ibyo yumvagamo kuri we, azi ko buri guhamagara kwe ko ari gutuma yongera kwizera ibintu bitari bihari. Nicyo cyatumye afata icyemezo gikomeye. Yandikiye Nika ubutumwa bwa nyuma ati Nika, warakoze ku byiza byose wankoreye, warakoze ko warabaye hafi yanjye igihe nari nkiri mu bihe bibi, ariko sinkeka ko nshobora gukomeza kuba inshuti yawe. Nyine uyu mwanya wo gukira ndagusabye ngo unyubahe muri iki cyemezo. Amaze kohereza ubwo butumwa yashyize telefone hasi. Nyuma y'iminota mike Nika yahise amusubiza ati Liliane, ndabyumva ariko ndababaye. Liliane yanze kumusubiza. Hashize indi minota Nika yongeye kwandika ati uri inshuti nziza umuntu atakwitesha, ntabwo nshaka kugutakaza. Nabwo umusore ntiyamusubije. Iryo joro ryose Liliane yaryamye ameze nabi, umutima waramuryaga, mu nda hagashyuha. Byageze saa 9 ntiyongera gusinzira, burinda bucya agitekereza. Mu bintu yatekerezaga yumvaga ari umusore utuzuye, ahari afite inenge. Yibazaga impamvu akunda umukobwa, aho kugira ngo amwemerere kumubera umukunzi akamufata nk'inshuti isanzwe, agatangira kumwita besto n'ubundi buzina buraho budashinga, kandi we nyine yamukundaga bya nyabyo. Ariko yari yiyemeje kutisubiraho. Bukeye bwaho Nika yarahamagaye. Liliane areba telefone isona ntiyayifata. Hashize isaha umukobwa yongeye guhamagara, nabwo ntiyayifata. Ku mugoroba yongeye kohereza ubutumwa ati Liliane, nibura twakomeza kuba inshuti. Liliane yarabusomye ariko ntiyasubiza. Iminsi yakomeje gushira, Nika akomeza kugerageza. Rimwe yarandikaga, ubundi agahamagara, kohereza n'ijwi kuri WhatsApp. Liliane yangaga kwitaba, ubutumwa akabusoma ariko ntagire icyo abusubizaho. Mu by'ukuri ntabwo yabikoraga kuko yangaga Nika, ahubwo yabikoraga kuko yamukundaga cyane. Yarazi ko kuvugana nawe buri munsi byari gutuma arushaho kubabara. Nyuma y'ibyumweru 2 Nika yongeye kumuhamagara. Icyo gihe bwo yakoresheje indi nimero. Liliane yaricaye wenyine hanze y'inzu, telefone irasona, abona ari umuntu atazi. Yarayirebye, arayitaba ati mumeze mute? Nika ati mwaramutse Liliane, ni njyewe. Ijwi rya Nika ryari rituje cyane. Liliane nawe ati waramutse. Nika turandakariye, uracyandakariye koko? Liliane ati ntabwo nigeze nkurakarira, nuko ari umwanzuro mwiza twese twafashe. Nika atari ko se wigeze wabazwa no kuba tutavugana? Nyine muri iyi minsi tumaze tutari kuvugana, wigeze wumva nkumbuye? Nawe ati nta muntu wakwishimira gutakaza umuntu w'ingenzi nkawe, naragukumbuye, narababaye. Nika yumvise amagambo yamukoze ku mutima, nawe ati Liliane, sinigeze nshaka kukubabaza,
Liliane ati ndabizi. Umukobwa ati ndashaka ko twongera kuba inshuti. Liliane ati Nika, ikibazo si uko ngufitiye inzika. Nika ati none ni iki? Nawe ati kuba hafi yawe nibyo bimbabaza. Urabizi ko ngukunda. Nidukomeza kuvugana buri munsi nk'uko twabikoraga mbere, nzakomeza kwizera ko umunsi umwe uzahindura ibitekerezo. Ariko ibyo ntabwo ari byo wambwiye. Nika akomeje kumwandikira no kumubaza amakuru. Buhoro buhoro Liliane yemeye kongera kuvugana nawe. Ariko ibintu ntibyari bikimeze nk'uko byahoze mbere. Mbere bavuganaga amasaha menshi, ariko ubwo noneho bavuganaga iminota mike. Mbere Liliane yabwiraga Nika buri kintu cyose, ariko noneho hari byinshi yagumishaga mu mutima we. Mbere Nika ari wa muntu wa mbere ahamagaraga yaba abonye ikintu cyiza cyangwa kibi, ariko noneho yarabyitonderaga. Gusa nubwo byari bimeze bityo, Nika yakomeje kumwitaho. Yamubazaga amakuru y'akazi, akamubaza amakuru y'umuryango, akanibuka Tani. Ibyo byose byatumaga Liliane arushaho kugira ikibazo, kuko Nika yamwitagaho niko urukundo rwe rwakomezaga gukura. Hashize amezi 3, hashira 4, hashira 5. Umusore yari yarihanganye pe. Yumvaga ari kuribwa, ariko agakomeza kuvugana n'umukobwa abizi neza ko atamukunda, ngashaka kubibera besito. Yakoraga bya bindi byo gushyira amakara yaka mu gatuza, yibwira ko imyenda itari buze gushya. Ariko yarahiyiragurumana n'umubiri urashya. Nika yaragitekereza ko igihe kizakiza ibintu byose, ko Liliane azagira akamubona nk'inshuti isanzwe gusa. Ariko siko byagenze. Ahubwo ko iminsi yashiraga, niko Liliane yarushaga kubona ko bidashoboka. Umunsi umwe ari nijoro, bari bamaze iminota irenga 30 bavugana. Bamaze guseka uko bashaka, bamaze kuganira no kubwirana amakuru y'umunsi, bamaze gusezeranaho, Liliane yashyize telefone hasi yifata ku mutwe. Yumvise ananiwe, umutima ugiye guturika, yumva ananirwa no kurwana n'umutima we. Yumvaga ananiwe kwizera ibintu bitazabaho, ananiwe kuba hagati yo gukunda umuntu no kumubera inshuti, kandi akamukunda atamubona nk'umuntu we. Suko n'ubundi umukobwa atamuhaga umwanya. Yaramuvugishaga, akamuhamagara, akamubaza uko ameze, akamwitaho, rimwe na rimwe akamuha n'amafaranga amuguriza cyangwa se akanamurekera. Uwo mukobwa yamukoreraga n'ibintu umukunzi we atakora. Ariko nanone ntabwo yari uwe nyine ngo azamugumane. Yaratekerezaga ati nibyo kuko anyitaho, ariko si umunsi umwe azaza undi musore akamwemerera urukundo, nge bizagenda bite? Bukeye bwaho yafashe icyemezo yaramaze amezi menshi ahunga. Yahamagaye Nika akimara gufata telefoni yumva ko hari ikidasanzwe mu ijwi. Ati Liliane, bimeze bite? Liliane ati Nika, ndashaka kuntega amatwi kugeza ndangije. Nika yamuteze amatwi, Liliane yongera kwitsa umutima, aravuga ati maze amezi menshi ngerageza kuba inshuti yawe, ngerageza kwakira icyemezo cyawe. Nagerageje kubaho nkaho nta kintu niyumvamo, ngerageza kwitwara nk'umubesto, nigira inshuti nyine yawe. Nibyo koko, ariko singishoboye. Aho bigeze sinyibishoboye. Nika yumvise umutima utangiye gutera cyane. Liliane arakomeza ati ngukunda nk'uko nagukundaga umunsi twahuye. Oya nako, uko ngukunda uyu munsi birenze kuri wa munsi twahuye. Wowe ntunkunda muri ubwo buryo. Uko ngukunda cyane niko ukomeza kumfata nk'inshuti isanzwe. Nawe muri twe ufite ikosa, ariko sinshobora gukomeza kubaho muri ubu buryo. Nika yahise yumvaho ibiganiro bigana ati Liliane. Umusore ati ntabwo ndangije. Nshaka kukubwira ko nkeneye kugenda. Nkeneye kugutakaza kugira ngo mbashe gukira. Ayo magambo amaze gusohoka mu kanwa ke, Nika yumvise amarira aje mu maso, nawe ati nubinkore. Umusore ati mbabarira Nika. Umukobwa ati ntabwo nshaka kugutakaza, ariko Liliane ati nge singifite amahitamo, urabeho, ngomba kugutakaza. Amaze kuvuga ayo magambo yakubye telefoni. Ako kanya ahita amusiba muri telefoni, aranamuboroka, ajya ku mbuga nkoranyambaga zose amukumira hose. Mu minota mike gusa Nika yari yabaye wa muntu utagishobora kugera kuri Liliane. Igihe Nika yageragezaga kongera guhamagara ntiyashoboye kumubona. Yanditse ubutumwa ntibwamugeraho. Uko yashaka kumwandikira ku mbuga nkoranyambaga niko nta hantu yamubonaga. Atazi uko bigenze, yibonye yicaye ku buriri bwe ari kurira. Nibwo bwa mbere yatangiye gutekereza ikibazo atari yarigezaho umwanya wo kwibazaho. Niba koko Liliane yari inshuti yo gusa, kuki gutakaza uwo muntu byari biri kumubabaza kurusha uko yari yarigeze kubitekereza. Nyuma y'uko Liliane amukumiriye hose, Nika yabanje kubifata nk'ikintu kizashira mu minsi mike. Yibwiraga ko nyuma y'icyumweru kimwe cyangwa 2 azongera kumenyera ubuzima bwe busanzwe. Yarasanzwe abayeho na mbere yo kumenyana na Liliane. Byari kese, ibyo nta byari birenze. Ubuzima bwari gukomeza. Uko niko yibwiraga. Yari afite akazi ke, afite inshuti ze, afite umuryango wamukundaga cyane na gahunda ze za buri munsi. Yumvaga nta hantu Liliane azamenera. Niyo mpamvu yabanje kwibwira ko nta kintu gikomeye kibayeho. Ariko nyuma y'iminsi mike
yatangiye kubona ko ibintu bitameze nk'uko yabitekerezaga. Mu gitondo yajyaga kubyuka ashaka kureba niba Liliane yamwandikiye, akibuka ko nta buryo bwo kubikora agifite. Iyo yabonaga inkuru nziza kumva ashaka kuyibwira umuntu, yatekerezaga kuri Liliane. Iyo yagiraga ikibazo agatekereza umuntu yahamagara ngo amugishe inama, ubwo ni Liliane nyine yatekerezaga, ariko akongera kwibuka ko atakibishoboye. We ntiyari kumuhamagara. Yibwiraga ko Liliane aragera akisubiraho, agahita amuhamagara amubwira ati ibintu byo kujya kure simbishoboye. Ariko umusore yari yafashe umwanzuro. Ibyo byamukomereraga buri munsi. Yatangiye kubona ko hari umwanya munini Liliane yari yarafashe mu buzima bwe, umwanya atigeze amenya neza ko hari. Umunsi umwe ari nimugoroba, yicaye mu cyumba cyari impano Liliane yari yaramuhaye ku munsi bahuye. Yafashe cya gitabo aragifungura. Nibwo yabonye agapapuro kari karimo hagati. Ntabwo yari yarigeze akitaho mbere, yarakabonaga kikomereza mwigera agafungura. Noneho aragafasha arakarambura. Yasanzemo amagambo meza. Hari handitsemo amagambo make avuga ngo warakoze kuba warabaye urumuri mu gihe cy'umwijima. Nikamaze kuyasoma yumvise amarira amwuzuye mu maso. Yibutse rya joro Liliane yamubwiraga ibya Tani, uko yarababaye nuko bagiye begerana gake gake. Yibuka ibiganiro byabo by'amezi menshi, uburyo nta munsi bashiraga batavuganye, uko Liliane yamwizeraga nuko nawe yamwizeraga. Muri ako kanya yatangiye kwibaza ikibazo yaramaze igihe ahunga. Niba koko Liliane yari inshuti isanzwe gusa, kuki kumubura byari biri kumubuza amahoro bene ako kageni? Kuki byamubabazaga? Kuki nta muntu utabashiraga atamutekerejeho? None se kuki rero ananiwe gukomeza ubuzima bwe nk'uko byari bisanzwe? Nika nawe nabonaga ibisubizo ako kanya, ariko ikibazo cyakomeje kumukurikirana. Mu byumweru byakurikiyeho yagiye kubiganiraho na se, wa mugabo yari yarahuje na Liliane bwa mbere kuri telefoni. Se yari yaramenye byinshi kuri Liliane mu gihe cy'uburwayi bwa Tani. Nika yaramubwiye ati papa, hari ikintu nshaka kukubaza. Nawe ati kimbwire. Nika ati birashoboka ko umuntu yakunda undi ntabimenye? Ese ati niki gitumye umbaza ibyo bintu? Nika amusobanuriye byose, amubwira uburyo yumvaga ameze kuva Liliane yamuvana mu buzima bwe. Amaze kurangiza, se yaramubwiye ati Nika, hari igihe umuntu amenyera undi buhoro buhoro, akumva ko ari ibisanzwe, akibwira ko umuntu azamuhorana, akibagirwa kureba icyo umuntu amaze kuba cyo mu mutima we. Ikibazo si ukumenya niba umukunda. Waba umukunda cyangwa utamukunda, byo rwose ntacyo bivuze. Ikibazo ahubwo ni ukumenya niba ushobora kwakira ko atazongera kuba mu buzima bwawe. Ayo magambo yagumye mu mutwe w'igihe kirekire. Ijoro ryose ntiyasinziriye neza. Yakomeje kwibaza icyo kibazo. Ese yashoboraga kwakira ko Liliane atazongera kuba mu buzima bwe? Igisubizo cyamujemo nta kindi, cyari oya. Rwose ntabwo yabishoboraga. Nibwo bwa mbere yemeye ukuri. Nawe yakundaga Liliane. Ariko igihe Liliane yamubwiraga ko amukunda, umukobwa yigize uwa danje, ngo yari afite ubwoba bwinshi. Yari yarigeze gukomeretswa n'urukundo mbere, kandi inkundo zose zatangiraga zimeze neza, yishimye, yumva ari mu ijoro rito. Nyamara bikarangira ari ubibabariyemo cyane. Yari yarigeze kwizera abantu, bikarangira nabi. Yari yararahije umutima we ko atazongera kuwujandika mu nkondo. Nicyo cyatumye yanga Liliane. Si uko atamukundaga, ahubwo nuko atinyaga icyo urwo rukundo rwazamugezaho. Amaze kubyumva, ikibazo cyakurikiyeho cyari kimwe. Yari kumubona ate? Liliane yari yaramukumiriye ahantu hose. Yageragezaga kumuhamagaza indi nimero, yakumva ari we agahita akupa ako kanya yiruka cyane. Ni handi yahamagaraga, yaba akivuga ngo alo, umusore agahita akupa atanavuze. Iyo yahamagaraga ngo wenda ngo Liliane abanze kuvuga yumva ijwi rye, Liliane nawe yari yarize umugambi. Nimero yose atazi iyo yamuhamagaraga, yaracecekaga agashira nk'amasegonda 30, nyira yatavuga ubwo akamukupa kandi ntiyongera no kumuhamagara. Nta kuvugana kuri telefoni, nta butumwa, nta mbuga nkoranyambaga, yewe nta n'uburyo yari afite bwo kumugeraho. Yumvaga rwose asigaye ari nyakamwe. Ariko uko iminsi yashiraga niko yumvaga adashoboye gukomeza gutuza. Amaherezo yafashe icyemezo. Yagombaga kumubona niyo yaba inshuro imwe gusa, wenda bagatandukana mu mahoro bavuganye. Yashakaga nibura kumubwiza ukuri, akamubwira ibyo yaramaze kumenya ku mutima we wari warahobagiye. Yatangiye gushakisha amakuru ye, abaza abantu bake bari bamuzi. Yabajije aho yakoreraga n'aho yabaga. Byaramugoye ariko abona amakuru yarakeneye. Mu gitondo kimwe cya kare yafashe urugendo. Ntiyarazi uko Liliane aramwakira namubona, niba aremera no kumuvugisha, atazi niba atari bumubona agahindukira akigendera. Ariko yarazi ikintu kimwe gusa, cyuko atari kongera kuba mu buzima bwe bwose atamubwiye ukuri. Urugendo rwose yarugenda atekereza ku biganiro byabo, ibihe byiza bari baragiranye n'umunsi yamwangaga. Buri uko yabitekerezagaho niko arushagaho kwicuza. Yari amaze amezi menshi yumva ko Liliane ari umuntu mwiza, amwizera, amukumbura. Ariko yari yarananiwe kubyita urukundo. Amaherezo yageze aho bamubwiye ko ashobora kumusanga. Umutima wari uri gutera cyane ku buryo yumvaga ushaka gusohoka. Yarebye imbere mu bantu barahabona Liliane.
ntabwo yari yakamubonye kuva kuri wa munsi bahura. Liliane yarahagaze atazi ko hari umuntu uri kumureba. Nika yumvise amarira agiye kumanuka. Yari amaze amezi menshi ategereje uwo munsi. Liliane nawe ahindukiye mu buryo butunguranye yahise amubona, bahuza amaso, bombi bahita bahagarara. Bwa mbere bahura barasetse, bararebanye baraseka bagiramo n'isoni, ariko none ahubwo bagize ubwoba ntibagira isoni, bakomeza kurebana batunguwe. Nta n'umwe wavuze ijambo. Liliane yarebye Nika nk'utari kwemera ibyo abonye. Nika nawe amureba, amarira yatangiye gutemba ku matama. Ntibari biteye ku bantu bari hafi aho. Liliane amaze kubona Nika imbere ye yabanje kwibwira ko ari kwibeshya. Yamurebye inshuro ebyiri yongera kumureba iya gatatu, ariko yari we koko. Nika yarahagaze imbere muri metero nke, mu maso huzuye amarira. Liliane we afite urujijo. Mu by'ukuri ntabwo yari yarigeze atekereza ko bazongera guhura. Yari yarafashe icyemezo cyo gukomeza ubuzima bwe. Yari yaragerageje kwiyumvisha ko Nika yabaye igice cy'amateka ye gusa. Niyo mpamvu kumubona byamutunguye cyane. Nika yahise asakuza ati Liliane, ijwi rye ryari ririmo ikiniga. Liliane akomeje kumureba, Nika ahita amwegera. Yashatse gupfukama imbere ye atiteye ku bantu bari hirya bari no kubareba. Liliane aramubuza. Umukobwa ahagaze afite ubwoba, yabuze nuko amusohoza ati Liliane, ndagusabye iminota mike gusa. Niba nyuma y'ibyo nakubwira urambwira ngo nigendere, rwose ndagenda. Ntabwo nzongera kuguhangayikisha, sinzongera kugutesha umutwe, ariko ndagusabye mbere na mbere banza unyumve. Liliane ntiyarazi niba yiteguye kumwumva cyangwa kutamwumva. Nawe yari yabuze nuko yamusohoza. Ni kwa kundi umuntu amera nk'igitagata ubwenge kandi nanone akumva kibufite. Ariko hari ikintu yabonaga mu maso ya Nika cyamubwiraga ko ataje gukina. Yaramubwiye ati mbwira. Nika yabanje kubura ahera. Yaramaze amezi menshi ashaka kuvuga ibyo yari afite mu mutima we, ariko ageze imbere ye byose byanga gusohoka. Ni nka kwa kundi umuntu aba afite ikiganiro imbere y'abantu akumva umutwe ari kugitegura neza, akakivuga wenyine akumva bishoboye, ariko yagera imbere y'abo bantu ukagira ngo nta rurimi afite mu kanwa. Ariko amarira ubwayo nayo kwihangana byarayananiye, yanga kuguma mu maso, atangira gutemba ku matama, agera mu ijosi no ku myenda. Liliane aratungurwa. Mu mezi yose yari amaze amuzi nibwo yaramwumvise cyangwa amubonye arira. Nika yihanaguye mu maso, ariko amarira akomeza kuza. Yaramubwiye ati mbabarira Liliane, mbabarira uburyo nakubabaje, ntabwo nari nzi icyo ndimo gukora. Umunsi wambwiraga ko nkunda ntabwo nakubeshye, nakubwiye ko nari ndi kugutekereza nk'umukunzi. Nibyo koko, nibyo niyumvagamo kiriya gihe. Liliane yakomeje kumutega amatwi. Umukobwa ati ntabwo ari uko ntagukundaga, ahubwo ni uko ntari nzi ko ngukunda. Byantwaye igihe kugira ngo mbyumve, byantwaye igihe kugira ngo nemere ukuri. Liliane, byantwaye igihe kugira ngo umenye impamvu kukubura byanyishe. Liliane ntiyarazi icyo yasubiza. Yari yarategereje ayo magambo igihe kinini, ariko aho ayumviye ahura uko ayitwaramo. Hari ikintu Nika yari agikeneye kumubwira, ikintu yari yaragumanye igihe kirekire. Yaramubwiye ati Liliane, hari impamvu ntigeze nkubwira. Liliane ati niyihe? Nika ati natinyaga urukundo, sinatinyaga wowe, naritinyaga njye ubwanjye. Ndabizi ko bisa n'ibidasobanutse, ariko niko kuri. Nika yakomeje gusobanura. Liliane atangira kumwenyura amuteze amatwi. Umukobwa yamubwiye ko urukundo rwe rwa mbere rwari rwararangiye nabi cyane, uko rwamusigiye ubwoba nuko yatangiye kutizera amarangamutima ye. Yarengeje ati mfite indi ngeso mbi. Iyo nkunze umuntu cyane ntangira kumugenzura nkarenza urugero. Mba nifuza kumenya aho ari buri kanya, nkifuza kumenya abo bari kumwe, ibyo ari gukora. Yaba atansubije nkifuza kumenya impamvu atansubije, ku buryo mba nifuza ko ibintu bikorwa uko mbishaka. Nzi ko atari byiza. Niyo mpamvu natinyaga kujya mu rukundo nawe, kuko abankatiraga bamoraga ko njye ubwanjye nti amahoro kandi nabo nkayababuza. Fuha cyane, sinjya nemera ko umukunzi wanjye agirana umubano uwo ari wo wose utajyanye no gukorana, atari mwene wabo cyangwa ikindi kintu cyumvikana ngo nyine agirane umubano n'umukobwa. Ntabwo mbyumva. Sinemera ko umusore udakundana n'umukobwa bavugana ngo barenze iminota 10. Ntabwo mba numva ikintu muganiraho cyatuma muganira uyu munsi mukazongera kuganira n'ejo. Niba koko atari inshuti yawe, nakubaza amakuru birangire, cyangwa se agiye kubaza ikintu runaka. Nanjye ubwanjye kwisobanura birangora. Ndafuha nkarenza urugero. Sinifuzaga ko wazandambirwa rero tugashwana dupfa ko ntashoboye kwigenzura, kandi wenda twari gukomeza kuba inshuti tukazamarana igihe kirekire. Liliane yatangiye kumwumva, ariko nanone yumva bidasobanutse. Ubundi se ko igihe cyari kiri gushira ngo byari kuzarangira nyine adasubiye mu rukundo. Umuntu aribwira ati barambabaje, ntabwo nzasubira mu rukundo vuba, naze tukabana banaba. Ariko igihe kikaba kizagera agashaka umugabo cyangwa umugore, akabyara ubuzima bugakomeza.
rero kumubwira ko atazasubira mu rukundo ko yamufataga nk'inshuti batakundana yumvaga atari kubyumva, ariko nyine yagerageje kumwumva. Nika yarakomeje ati nakubonagamo umuntu mwiza cyane, umuntu utuma ntuza, kandi niwe nari nizeye. Nuko ntangira gutekereza ni ese nimubabaza aho ntituzahita dushwana, none se we ntazanyanga ubwe, ubu se ntazagenda akansiga? Nihaga igisubizo nti aho kugira ngo azanyange naramaze kwisaza, naramaze kumwimariramo, reka nirinde kumufata nk'umuntu twakundana. Liliane yaramaze kumva impamvu nyayo, ntabwo Nika yari yaramwanze, we yari yaratinye. Liliane yahise amuhobera, barahoberana cyane. Nika avugira ku rutugu rwe, amarira amanukira ku ishati ya Liliane ati ndatekerezaga ko ndimo kukurinda, ariko ni wowe nababaje. Liliane yari yarababaye koko, ariko uko yumvaga Nika arira ku rutugu rwe niko yabonaga ko nawe yababaye. Yamufashe ukuboko amujyana kwicara ku ntebe yo ku ruhande, aramubwira ati urabizi ko wangizeho ingaruka zikomeye? Nika ati ndabizi kandi ndabyicuza. Liliane ati narakubabariye, ariko sinzi niba ibintu byasubira uko byari bimeze mbere. Ayo magambo yatumye umutima wa Nika wongera gushwanyagurika. Gusa Liliane yarakomeje ati kuko nanjye narahindutse. Yaramuhamagaye ati Nika, nawe ati yego. Umusore ati uyu munsi uje hano ubwira ibi byose, ariko ndibaza ni ukubera ko nkumbuye gusa? Kuko buri ikintu wamenyereye cyose nubwo ataba umuntu, ikaba imbwa, nubwo kaba agakombe cyangwa se telefoni, iyo ugitakaje uragikumbura, keretse utagikoreshaga cyane. Iyo wataye telefoni cyangwa se barikwibye, wenda warayirazaga nko ku musego cyangwa ahandi hantu, nabwo urakanguka wayibura ukumva umutima ukuriye. Iyo wanyu mwari mworoye itungo warakundaga kurigaburira bakarigurisha, urarikumbura. Iyo wari utunze akantu kari aho ngaho k'amafuti ukakabura, uragakumbura. Yewe n'igipupe niko byagenda. None njyewe gute utabura kunkumbura? Ni ukunkumbura, ni ukunkunda mbwira. Nika ati oya. Nawe ati ni ukubera ko wantakaje? Nyine uratekereza ukavuga uti uyu musore naramubuze burundu, yari inshuti yanjye, yakoraga iki n'iki, none ndi kumva mukumbuye nyine kuko naramutakaje, reka ngerageza kumusubirana, twongere tube inshuti nyine ngo biraho bisanzwe tu. Nika yongeye guhakana, yarengeje ati ni ukubera ko ngukunda, ndagukunda bya nyabyo, nifuza ko mbera umukunzi, nifuza ko twazabana tukubakana ubuzima, ariko ntabwo mbiguhatira, nuko nyine ariko niyumva. Liliane yumvise ayo magambo nk'aho ari ubwa mbere yumvise, nk'aho ari we mukobwa wa mbere umubwiye ko amukunda. Nika arakomeza ati ndagukunda Liliane, ndabizi ko mbivuze ninze, ariko niko kure, ndagukunda. Liliane yaratuje, yitsa umutima. Nika agira ngo umusore agiye kumubwira ko yiboneye undi mukobwa, cyangwa se wenda akamubwira ko ahisemo kumureka burundu. Nyamara yaramubwiye ati nari maze igihe kirekire ntegereje kukumva ubivuga. Nika yagize amarira avanze n'akanyamuneza, aramubaza ati ibyo bisobanuye iki? Liliane aramubwiye ati urukundo sitarukora ku karyatsa rimwe rigahita rizima. Urukundo nagukundaga si nk'ahantu ingwa yanditse ngo wahita uhahanagura. Mvuze ko nigeze ndeka kugukunda byo naba mbeshye, njye ndacyagukunda. Ikibazo mfite ni uko wenda waba utankunda urwo rukundo, ukaba ushaka ko twongera kuba inshuti, naho ubundi ndacyagukunda. Ako kanya Nika yarize kurushaho. Noneho ntiyari amarira y'agahinda, yari amarira yo kurekura umutwaro wari umaze igihe kirekire umuremereye. Urugendo yari yakoze, imbaraga zose yari yarashyizemo zari zitanze umusaruro. Gusa bemeranyije ikintu kimwe, niba bari bagiye kwihutira gusubira mu makosa ya mbere. Noneho bari bagiye kubaka urukundo rwabo buhoro buhoro, bafite ukwizerana hagati yabo, bakabwizanya ukuri kandi bakagenza ibintu gake gake. Icyo gihe saa 11 z'umugoroba zendaga kugera. Liliane yibutse rya joro yari yicaye wenyine, agahamagara abakobwa batandukanye agamije kurangaza umutima we. Iyo aza guhagarika guhamagara mbere gato, agacika intege ntahamagara nimero ya Nika, cyangwa se Nika nawe yamufata ntamubaze iby'umuryango we ngo umusore abonere kumubwira ibya Tani, umukobwa ntamuhuze na se, ndetse ibintu bimwe na bimwe mu byo bakoze bidakorwa, birashoboka ko batari kongera guhura ngo bose bakundane. Nyuma yo kwicuza, gutinya gutandukana n'amarira menshi, amaherezo bombi bari bageze ku mwanzuro mwiza, bemeye ikintu bari bamaze igihe bahunga. Barakundanaga kandi nta n'umwe wari ugikeneye kubihisha. Hashize umwaka umwe bakundana, bafashe icyemezo cyo kubana nk'umugabo n'umugore. Imiryango yabo yishimiye urwo rukundo rwari rwaratangiye mu buryo butunguranye, rukanyura mu bibazo mbere yo kugera ku byishimo bya nyuma. Bakoze ubukwe bworoheje ariko bwiza. Ku munsi basezeraniyeho, bombi bibutse urugendo rurerure banyuzemo, bumva ko gutinda gufata icyemezo
no kunyura mu bihe bikomeye byabigishije agaciro k'urukundo nyakuri. Abantu bose bamenye inkuru yabo bayigiyemo ibintu bibiri by'ingenzi, nubwo hari ibindi byinshi bakuramo. Isomo rya mbere ni uko hari igihe umuntu atamenya agaciro k'undi muntu akiri hafi akakamenya ari uko amutakaje. Niyo mpamvu ari byiza gufata umwanya wo gusuzuma amarangamutima yawe bwite no kudafata imyanzuro yihuse ishingiye ku bwoba cyangwa ku bikomere byo mu bihe byashize. Isomo rya kabiri ni uko urukundo nyakuri ruba rushingiye ku kwizerana, kwitanaho no gufashanya mu bihe bikomeye. Iyo abantu babiri bavugishije ukuri kandi bakihangana, ibibazo byinshi biba bishobora gukemuka bikarangira bagize iherezo ryiza. Noneho natwe tugeze ku iherezo ryiza. Ndagushimiye ko tugeranye ku musozo w'iyi nkuru y'uyu munsi. Naho mu zindi nkuru zikurikira, niba utaraduha subscribe wibuke ubikore kugira ngo zitazagucika.